Yes, nk'uko musanzwe mubizi ni Urban Gospel TV. Murabibona ndi kumwe n'umutumirwa wanjye nitwa MD Dieudonné, turi kumwe nande? C'est moi, Busy. Yeah. Busy, Busy. Yeah. Busy ni muntu ki? Busy ni umuhanzi. Busy ni umunyarwanda. Busy akunda u Rwanda. Busy nyine ni umuturarwanda. Yego. Abantu bakurikira Urban Gospel TV, murabizi yuko nzajya mbazanira, hari akantu utambwiye, Busy, hari ikindi kintu ukora, hari ikindi kintu ukora? Ikindi kintu nkora se ni umuziki n'ibindi Umuziki. bisanzwe, yego. Wari wabivuze. Yego. Uri umuhanzi? Ndi umuhanzi. Uririmba indirimbo zimeze zite? Ndirimba indirimbo ziri secular. Za secular? Yego. Yes, rero murabizi hano waba uririmba secular, waba uririmba gospel, waba uri urubyiruko, ntabwo tuvuga urwakijijwe, uwo ari we wese turamutumira. So Busy, Yo. ikibazo nshaka kukubaza, ujya wumva indirimbo za gospel? Yego. Indirimbo ziri urban music? Yeah, cyane. Ziriya ndirimbo uzumva gute wowe nk'urubyiruko? Indirimbo za gospel ni nziza cyane kuko twese n'undi tuba twarakuze arizo ndirimbo twumva. Izi zindi ni zo tugenda twumva ubu ngubu tugenda dukora, ariko twese tuba twaratojwe kuririmba indirimbo z'Imana, kurira mu rusengero. Ibi rero, izi ngizi secular bisanzwe, ni indirimbo natwe nyine buri wese dusanga ziriho. Ariko ngira ngo umuntu wese watungura ntabwo yabura kukubwira indirimbo y'Imana azi. Ariko siko buri muntu wese uzi indirimbo za secular cyane wamutunga ngo nako umuntu wa secular wamubwira ngo uririmba indirimbo y'isi ngo abe yayibasha. Ariko buri muntu wese indirimbo y'Imana, umusilamu, bose baba bazizi. Baba bazizi. Yego. Sawa Busy, akabazo gato. Uramutse nonaha upfuye, ntabwo mbikwifurije, Ntabwo napfa. wajya he? Bose twese tuzajya mu ijuru. Najya mu Uremera ko ijuru ribaho? Ribaho cyane. Ni iki kikwemeza ko ijuru ribaho? Twararyumvise, bararitwigishije, bagiye twakuze nyine no muri Bibiliya turisoma. So nta muntu wagiye ngo aze atubwire ngo nagiye mu ijuru ngo ngaruke, ariko kuko nta n'uwagiye aho bavuga ngo ikuzimu ngo agaruke. Ariko kuko bitewe n'ibyo twasomye n'ibyo twumvise, na Yesu yarazutse, yagiye mu ijuru. Yes, Busy, urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Ariko wavuze ko uri umuhanzi. Yego, nubwo utaririmba gospel, ariko abantu bakeneye kumva na ijwi ryawe, Busy. Bisanzwe. Bisanzwe, nta kibazo. Indirimbo zanjye zisanzwe. Yego. Wari ugiye kubaza? Nanjye kukubaza se, hari indirimbo ya gospel niza ndirimbo wanditse waba ufite? Oya, ahubwo hari izo nzi z'abandi. Shyiraho twumva. Iz'abandi? Yego. Azana izihera ni wambereye umucunguzi gusa, wambereye umu Yes. Ntabwo Busy bazizi. ni umuhanzi uririmba indirimbo zisanzwe, ariko n'iza gospel arazizi. Undi Imana duhana umugisha, ni Urban Gospel TV, mujyane mudakoze subscribe. Yes.